gahunda byagenze bite semana? Iyi gahunda nse ntiwarabigiye kwa muze nijoro ejo hashize kuhamunuza ejo nagiyeyo hari ikintu gitangaje ako igihe kuri njye bita it's like ni nk'aho ariko nabyifuzaga sinzi nakadefungiye nigiramo nkunze gukorera umuntu kintu hamwe yari agikeneye koko nyine nk'uko ujya ubona bavuga ngo irya mukuru riratinda ariko ntirihera mba nifuza kujya ku nimba ari ikintu ngukoreye nigukorere hamwe wari ugikeneye bya nyabyo tekereza ko ejo nagiyeyo nimba ari Imana yankuriyemo nimba nariciye just numva nsabwa kujyayo uko byagenda kose uvuga se ko iminsi napanze yo kujyayo itaragera bit ko numvaga kugerayo nshaka kubanza kugera mu kazi nkanamenya ngo bimeze bite nkabona kujyayo aho numva nshugumbwa nyine kujyayo uwo munsi sinzi igitangaje bro baze kugerayo ugasanga nyine umunsi uhari nawo munsi koko wari ukenewe koko mu buzima bw'umuntu nahageze nsanga bari kubasohora mu nzu ibintu bari kubijugunya hanze what tumirwa ndabaga what birashoboka ko mwafata ibintu by'umuntu mukabasohora se nta priyave naki ndavuga ni oke iyi muri iyi nzu nangahe habira muri miliyoni eshatu n'igice cyonyine kuri njyewe waba oke miliyoni eshatu n'igice ziba ari nyinshi hari ahantu reka kubera umuntu wabuze umuntu kubaho guhura miliyoni eshatu n'igice kuri twe si ikibazo ariko hari yarabara amafaranga menshi cyane ndasa ndumirwa niba miliyoni eshatu n'igice byuzuye umuntu asura mu nzu umukecuru n'umusaza kwiye ndende wavuga ati inzu ndayishura ariko uriya muryango ndawuzi ni abanyamanyanga cyane nyabahaye yose na tutandikiranye nta na mitasiyo n'iki byagorana bari ndabaheze imwe na magana abiri andi n'andi nzayabahereze inzu ihita ijya ku musaza direkiti ntabwo kwa muzaza ari ukumutije umutwe gisa ari hehe kurasa neza wowe ntahabona arenze ku mbyibushe cyane umva nta muntu uri mu mukire ntabwo gisa ari hehe kutamuzanye ntabyo wamenye ibiki umusazi hanze ni iki peri gisari se baramunye ngo iki gisa ndibona undi baramunye gisa baramwibye yego biba abana se nyine nari ngiye muri dushe okay I'm sorry ngo iki nari ngiye muri dushe mama ngiye koga niba ngiye kugara igipangu nari mbamo mama nyine iyo mudushyize mama mutwaye maze none se ko njyewe nzi ko kuki utabitubwiye ubu se ni nobro nabimenya n'ukuntu ategereje gisa n'amatsiko menshi ndetse kuki utabibwiye bro cyangwa arabizi ntabwo yabitubwiye mbese ni gutya ndamubwiriye umwana namurondeje ngenda kuri polisi ndababwira nyine baramurondera baramubura ahantu hose nyine barakwira imishwaro turamurondera umwana turamubura ubwo ni bwose twese tujya iwabo ntabwo ubwa mbere nari mpageze turicara turanikina ariko ubu usanga bari gushonda n'umugabo rubanza babuze kunigana ubu ni intambara nabonye uriya mugabo nawe adafatika ukuntu ubwo muzehe nawe musigira amafaranga
Then mita tsigan babwiye ko bibaye byiza amafaranga amasigiye bahita bayavuguramo kunyenza abaheza ndi. Beautiful. Nzi mu minsi bigomba kuba arivugura. Ejo banashakize baje barangije kwita bayivugura byose. Ariko nubundi ntibikuraho gahunda ufite yo kubakira indi. No uvuga ngo iriya uzinzu ijya kwizura se byoroshye gusa. Nifata umwaka umuntu ari kuyubaka imyaka hafi umwaka n'igice n'ushaka kuba kintu zikomeye cyane. Ubwo muri uwo mwaka n'igice bagomba kuba bafite iyabo barimo. Uburyo niyo bajya muri iyo ngiyo bazajya bayikodesha. Imana ikorera mu buryo bwayo kabisa. Tekereza ino chain reaction. Umenya n'inyambo, murakundanye, ukeneye kuvurwa. Biba gutyo nyuma yo kuvurwa, wowe ubwawe urakubiswe, uguye hariya, urababonye, mbese ubahinduriye ubuzima. Ni byose biherekanye. Mara ni igitangaza. Nibaze ko kano kanya nawe gutyo umeze. Bino ubona uwo wakunze kirusha gusanga atari nawe nyine wari wandikiye kuzashaka. Uzaba ufite ubundi buzima n'undi mugore nyine wari umwishimanye kurusha n'abandi bose. Rero iby'Imana ntago wamenye uko ibigenza. Ibyo ngibyo byo ntago mbyemera. Nta wundi mugore nshaka kutareke. Anyway, ibyo reka tubireke. Ni iki kintu wabeshye Nyambo? Ejo wagiye nasigaye hano nyine turaganira. Yari kumbaza ngo ukuntu separasiyo ya Kelly yangize nabi n'iki tugira kuvuga ku cyatuma mutandukana. Hari ikintu wahishe Nyambo? Anyway, bimbwira just niba gihari. Clean your house, man. Ishyira ku murongo. Sibyo? Kubera ko imitima ishengutse ntabwo waba ukiri uwanjye gusa twembi twaraburiza. Niba hari ikintu wahishe Nyambo cyangwa niba hari ikibazo ufitanye na Nyambo gikemure hakiri kare. Otherwise, my friend, urakaza neza mu ishyirahamwe ry'abagabo bashigishwa n'urukundo. Ubu gisa neza mwaramubuze. Bro nabyazi kuki utabimubwiye mu magisa inkuru nk'iyo kuri nayo kwibwira umuntu n'umwe ndetse urumva we ibyo bintu ugomba kubicamo wenyine ntibisanzwe byarahetse oya ni ukuri ariko humura ndetse si bakiri kumushaka bazamubona humura sha twaramuhebye imyanya oya uzamubona sibyo rero sindimo ndakubwira bimaze kwezi bibaye tunari yakiriye honyine none se kandi ejo simwavuganye ejo bundi nyine nakumenye ndababwira nyine yuko umwana hari nyine kugira ngo sindabakure nk'umutima se nyine umwana yarabuze ukiherere n'ibyo bintu wenyine ese nta nubwo mvuga guremerewe sha basara benda kadahera nyine ubwo nabimenya nyine ndakwiyakirana nyakuzimpo nari yakirana nimba Angora, Bruno, I mean, what? No, we move good. Shana, what the uncle and Janier? Who would let Kazarimo get a girl? Guard here in your friend's carry on. Brother Regium Kazi as a girl, Wagata. Wagata knows a gentleman indeed. Ask them homeboy. Mr. Potariwa Kuri engineer of drone, you missed the tomb. It wasn't the tomb, no new hands, homeboy. Ndishimye kubona ariko nanone ugomba kuzana hano umuntu numwe mbari nese ko mbona we wiyakirura na seka none ushaka ngo mana gahinda none genda nyakire mbabare genda nyakire nyari cyo kwinywera nkuhikisa muzi n'umerezi nta muntu ko mfite igikomo igikomo se uramashari karaza kandi ntabwo wabona umuntu yonde gusa n'indiri bwogo oya ni bwo genda nyine umerezi igikomo cyangwa uzana amata Sama, tu n'as pas besoin de la cuire. Distance. Est-ce que tu as déjà fait un message? Tu as déjà fait un message? Tu as déjà fait un message? Tu as déjà
Cyangwa se wenda nizazindi ze zo mahana amazi imisa afite ngenda je kubikwibariza ngo numve ko ari byo ngo havuze ngo tutongere tutangire kujya kuguhemba ndago yakubeshe pe ugomba kuzaje nyine mumbe nise nyanzi ko naherutse uri umwana wanjye wanyemereye kuza umwana wo mu rugo ubukabona n'ubuzima gutarongera kwisuganya neza yego ndabi ibintu byo kubona ibyo kurya byo birimo kuboneka ariko bijyanye n'amafaranga muri rusange ntabwo biragenda neza ese ubwo bitekereje se mama nata ukuvuga ngo ndagonga ngo ibijanye n'amafaranga ngo biragenda neza nje nari navuze ngo mube muretse kuzaja mumbemba kubera ko mbona ndakigenda ndakazi mufite ndamafaranga ari muri inzu ariko namwe mwatereye agati mu ginyo ubukene bwanyu bukomeje gufata indi ntera ntakibazo bibabwiye mwakomerejeho mufatiraho ubukene jende kubihomberamo ikindi kandi ndi mushaka yuko ngundana ngo ndago mushaka ko mba umwana wo mu rugo nyine nahisemo nibera umukozi kandi umukozi arahembaga tabona rero ako biragaragara ko hari akantu muri mu murankinga siko mabonye mwinjira mwinjira muturuka hari ayo turavuga ni couple noneho bimeze bitera bona ari abantu barisha noyo ko kapo kapo yourself by the way mura naberanye mwagira no, ko nzi she's my best the best friend right yo best is simbizi aho mu byerure mubivuge nta ukigitwe gira ni cyuma ni machine mu byerure mubibwira abantu babimenye muri twese mwashira ku ruhande umuziti ndaho ngiyewe ino misi ndahuze n'akazi ntahinze rimwe na rimwe nkakora kabiri shift ya nijoro nayo kuko ndi gucuranga nyine uburyo kinasubiza ibintu ku murongo kugira ngo case boss naramukagarutse azasange ibintu biri ku murongo pana kusanga byarapfapfanye kandi ari inshingano zanjye ako ndabona wishimye dufite amakuru mashasha oya amakuru mashasha ndebe atabura amakuru mashasha oya abafite news news to news acha ubu rero nana makuru menshi mfite kubera ko meze nk'uri muri gereza y'akazi kandi tubona wese sibyo iri byishimo n'ibyishimo tubikura ku mana dusenga okay muri make iyo wasenze imana igwibyishimo mu mutima muri make ahago tuje kugira ngo duce hano cyangwa duce hano no beating around the bush okay kituzanye atukwite kuri point okay kwabitekereje ko dufite umwanzuro wo kuza turi babiri ntabwo ari uko nasanzwe nzahangaha ntabwo ari uko nasanzwe nzuba ukama agasopo ntabwo kuntera ubwoba ahubwo muri make tugabiye ni Benito rero turashaka ko ubitekerezaho umwana ari kubabara ku bisiri kandi igihe nundi bibaze ko ndigufunga shop buri mwanya I'm always here ndigufunga shop nazanga kwinyinga navi Benito nanone last time uva hano twabivuganye kuri iki kiganiro tuzongera kukigira kuko buruko tugiranye ikiganiro kijyanye na Benita birangira dushwanye nge nawe basi twabaye nk'ababyirengagiza tukibera ubuzima busanzwe itari kuvuga ngo turimo gushaka ngo nguri yakunda uyu ngwi bigende gutye amwembaga ahubwo nari kugira ngo ngubwire bibukere twadufaranga twanje nigeze kuguhereza wambembye ngaya gusubiza nago ugashaka ugambereze vuba ikindi kandi mungezemo amezi atanu nabyo mubitekerezeho kindi nabitekereje ndago ngiri umuntu wo gukora ibihumbi 30 muri uko ndumwanjira ku bihumbi 100 nibyo rero namubwiye reka nimba ari ikindi kindi yongeyeho wenda ngo mwakare mana yanjye none se mukobwa mwiza ya mafaranga wampaye 30 nari naguhembye ko yamukambwira ngo nguremo umuceri n'ibyimbo ngo turi ukuntu twaba waraburya warangurizaga se mama nata nicaye ko ndari papa natasha ngo ndahahaga nari ndi kukuguriza ugomba nago kugambereza
n'amezi atanu ngura yazi suzi kumgeze mu mezi atanu jewe ntarizi ko wambwiye ngo sinkaje nguhemba nyine waradusoneye kuko twe dufite ibibazo ntabwo narizi ko ayo mezi atanu tuzayafata tukayaguhembera rimwe wayabaraga buriya numvaga ko uri umwana wo mu rugo niyo nabandi Yesu nyirimbu ubwo wabwira umuntu ngo ndagusoneye amezi atanu rwose nje nandi kubasonera ngo muve mu bukene mu nyishura amafaranga ganje nakoreye rero ubukene bwanyu ndabona ndagahunda mufite kuhagarika mukomeje kuba bakene kurushaho imbereza amafaranga ganje Nisengera nzayi wambabere ko nzi kuri inshuti yanjye ko nzi ko twagira dufatanya ubuzima bwa hano bwo gusenga no kumenya ibyo muri urugo tukabyereka Imana ubwo uranyisubira nanone ndaganira nande kuko nyanzayi kuri we mukobwa nje Natasha urabizi ko bayibereye muri business zibe aza hano rimwe na rimwe gakina gake ni wowe nari mfite nk'umwana wanjye none se kumbona unyihindukanye kuko nyanzayi ngarukuko gufataga nk'umwana wanjye ahubwo bakabaje kuvuga ngo ndagushimiye igihe cyose watwihanganye kuko Oya kugushimira ni bihanganye gihe kinini kumwana bivuye ubundi umukozi wo mu rugo mukwiye kuzaja mu mbemba kusurumba ari icumba ndakoze kuko mama nata ahubwo na papa Natasha namuganirije ago mafaranga ndagashaka bitarenze iminsi ibiri rero kamubwiza kuri nyanza giye kugushima nzahora ngushima n'ubu ndagushimiye n'iteka ryose nzahora ngushima kuko wambereye umuntu muzima sinareka kugushima pe ahubwo si ikintu cyaguteye umutima mubi ndamutima ari usenge dusenge dore watewe ndamutima mubi wari umwana wanjye wari imfura yanjye utangira ukandunda runda none umunsi ugunya ndajya hehe nyaza ye ari we nari nsigaranye ndacyo mbereza amafaranga turakomeza tubinjute umunsi wumva umeze neza ku buryo aho wicaye wishimiye hari undi muntu ukubabara nabisi ureba reka nkwibutse uribuka ibihe n'urwagurira amarira buri munsi na narakubabaje urabyibuka twirirwa mwerekeza buri mwanya wirirwa ugisha inama zidashira ariko wirirwa amacupa nk'inzoga n'ibindi byose ariko ngo byarashize kandi rira naryo n'utekereza nyine nawe dukize uburibwe wari uri mu cyagi nibwo uburibwe mbere itari mu mwanya ririya rero ntabwo biriya ntabwo ari ikosa kubinyuramo kuko ni nk'isomo mu buzima ugomba kunyuramo kugira ngo rigukomeze sibyo ubu ngubu ntabwo nakongera kurira nk'uko narize cyagiye kuko byambayeho birarangira nawe rero niba ari igihe cye kigeze cyo kuba yakwiga isomo mu rukundo mureka ryige reka nkwereke ibi bintu nabitangiye nge ari nka burage ngira ngo mbakange mbereke ko wenda nange nakwihesha agaciro cyangwa se nawe urabyumva kugira ngo ejo n'ejo bundi abakobwa tuzajya bansuzugura ariko none ubu ngubu ndumva nanabigira seriye ubu none ndi seriye ndabigira seriye ku buzima bw'umuntu ubu ngubu ndi seriye ntabwo ushaka kongera gusubira mu kumba ubu ngubu ugahita byitsa mu ngo yishyize mu mugozi ntabwo yakwishyira mu mugozi that's how you think ntabwo yabikora ntabwo yabikora na vi ntabwo yakwiyahura ntabwo mvuze ngo abantu basimbutse bagiye kwa hino ngo yigije itaje ya mu kubera mu nyuma kandi wakoze ko Benita n'ubatakije takijya mu nzira cyangwa asanga yatanga ntabwo yari kugiye ku kazi ariko ntabwo nigiye wabiteye nje nakoze ibyo yansabye ariko de bira bintu biba mu buzima biba ko umuntu afata umwanzuro aho gutse kandi bitaba bivuze ko yakwanse ahubwo bari aba yashize mu poze kugira ngo nawe abanze yitekerezeho uragira ngo arabivuze ya biba mu buzima nta kintu kimatuye reka mbabwire rona nababwiza ukuri namaze igihe kitari kinini ntarimo gukora na nafashe umwanya nitekerezaho menya ese ubundi de ukeneye iki mu buzima sibyo nkeneye kubanza nkuba ku buzima bwanjye sibyo nka gushyira kuri level nifuza bwamara kugera kuri iyo level nifuza nibwo none nzasubira mu bintu by'inkundo kuko ntabwo nkeneye kongera gusuzugurwa n'abakobwa kubera ko impamvu yabiteye yatumye tuva mu rukundo ngiye na Benita no kubera ko nari ndimo ndakompeta n'umudiaspora ngo ufite amafaranga urabyibuka ko ibyo wabinyibwiriye nawe ubwawe sibyo ubwo rero mugiye n'ubundi ntabonye ayo mafaranga stiri nubundi nzakomeza kompete n'abantu so mureke nuba ku buzima bwanjye ni umara kugira level nifuza nzasubira mu by'inkundo amasezo asa mu nkundo ageze mu myaka ijana imyaka ni iki ni imibare ndebe ngenda bari mu gihe cya cyokundo ubwo rero sinzi igihe uzajya mu rukundo umaze kugira imyaka ijana aho urashaje kandi wakabaye kuri kugukora reka menshi nyine nacyo bitanga bela urakoze kubw'inama yawe ariko ubu ngubu ubuzima bwanjye mufite gutya ningira gutya nzabumena ninkomeza mfashe gutya nzakoma mbufite uhisemo nyine kumubabaza
Shanyambo mbarambwiye niba urukundo ari kuriya rubabaze. Reba ukuntu Chris ameze yataye umutwe. Mana yanjye. Cyakoze njye bikundaga. Chris w'umuganga ubaga imitima y'abantu, ubaga ikibi, ukavaga amaso, umuntu akamera gute urukundo rumugira kuriya. Nanjye ibyo nibyo nyine byanshanze tubise mukorera iki. Ukuntu ari we muntu umugabo uri strong, uri brave n'imana yanjye. Byananjye si buriya biterwa n'iki. Umunsi umwe gusa keri batumvikanye akamukatira nyine sinanabizi n'aya namukatiye biri totally. Akureba ukuntu yabaye ukuntu ari kwiyahuza inzoga. Akunda ukundi uruhande ngenda mu. Ukunda urabaza. Nose bigera kuri ruriya rwego nyine. Wakora n'ibirenze ibyo ari gukora. For real? Ugafata umuntu ukamushyira mu buzima bwawe ukamugira uwa mbere. Ikindi kandi ukamufata nk'umugore wawe w'ahazaza. Hanyuma nyuma we ukabona ntacyo umubwiye cyangwa se nubwo yigeze gukunda yewe kubera kugira umugabo. Nanise nyambo ubundi urukundo rwaramaze icyo uramutse ukunda umuntu utamwizera utarishyizemo ko mufitanye future byaba bimaze icyo urwo rukundo. Ko mbona n'ubundi no kubyakira nabwo iyo bigiyemo no kubyakira biragora. Nuse ubundi buriya we yanike nyine urwo rukundo uri kumbwira niko umukunda. Umukunda utaramwimariyemo. Yanike birenze no kumwimariramo. Nase gusa ibyo uri kuvuga. Wese wizeye ute ku munsi umwe atazagutenguha nka kuriya Chris nyine yatengujwe. Erega njyewe impamvu nizera Yannick kandi ikindi nanabiteganya ningira urukundo rwa mbere rwa Yannick nawe niwe rukundo rwanjye rwa mbere. Hari wenda Chris ari gutesha umutwe n'uwo bahoze bakunda na nyine Kelly. Sinzi nuko bikora itegeko rwego iratunganaga nakwiringiye Yezu. Sabe kumera kumera cyane bite bite nkwebwe amakuru se amashu. Amashu ngure. Kabisa kabisa. Bite se? Nta mahoro. Bimeze neza se? Mari. Wewe? Ni jyewe. Oh my god. Uruhanga wawe ruhehe mune noneho. Sinzi ibintu uri kwisiga. Eh. Oh my god. Uranatangaje. Eh. Uzi ko noneho uri gukoresha nka ba marayika bavuze baciye mu ijuru. Ndabeshya n'aba marayika baciwe. Ngo baje ari barebare cyane. Ngo bageze ngo ku isi bumva icyatumye nyine bavuga ngo tubakuye muri gahunda y'umunsi. Bavuze bati dore muramanutse muragiye. Ngende mukore ibyo murakora mugaruke. Bageze ku isi bahasanga inkumi. Murangwa inkumi mu kugusha abantu, inkumi ni iza mbere. Baragiye babona ngo bati dore ubuzima rero. Nase sa nabo yagiye se inkumi. Nase buriya nyambo. Urashobora kuba ari we mukunzi wa mbere wa Yannick. Se ko nawe undi muntu yigeze mbwira ko bakundanye kandi nanjye nawe undi muntu twigeze dukundana. Sha ntawe amenye ibyo ari byo si wambwiye se ko wirirwaga iwanyu. Akombwa n'ubundi ku kantu ku kinara akamubaza. Si ko nyibukije iyi none. Njyewe Yannick iyo yigeze akamuburana nubwo namera nk'uko kwa Chris gusa. Ubanzanye nanjye no mu muhanda nkatuhagura amashashi. Shanyambo urukundo sinzi ukuntu narusobanura sinzi ibintu ndi kwishoramo mwana yanjye. Oya ariko buriya ikintu ugomba kumenya cyo ntago uko byagenze kuri Chris ariko byagenda kuri wowe cyangwa ariko byagenda kuri njyewe. Buri wese ni igeno rye cyangwa se n'uburyo atwara ibintu bye. Ntumvire rero ko kuba Chris bimubayeho kuriya
aho utakundana ngo ushoboke shabiri kumbabaza nyambo nakubeshye biri kumbabaza nyine pe nubwo atenge biri ko kona Chris ameze kuriya kubya cyane ntago biri kunkundira ikintu tugomba gukora no kugerageza tukaba hafi Chris gusa nawe mbabarire nyine niba uzajya ubigenza ufite nawe ntibizakube ntibizakumera kuriya ko nyine kubyakira byazangora nawe n'umwongeye njyewe nasaba pe ntabwo Imana yabinkura nakundi tumwe tugerageze tube harasi tube hafi Chris tushake ibintu bimugira bize kuko bitari ibyaducika kuko inzoga ari kunywa zirenze zikenewe mu mubiri we sha inzoga ibyo byose byagomba kuzigabanya ntabwo ari we muti w'ikibazo cyambira amakeri nk'ukuntu ari kwiyumva shangiye rero uwo mukeri nta nubwo nari muzi cyane ngo ndamenya wenda ni mukobwa ki isuku niyo wagaba ari kumwe ukuntu biba bimeze yego ntabwo abona ari mu rukundo ureba ukabona na kera ari mu rukundo ukabona yamukunze ukabona nyine nawe abirimo ese nk'ubu ni ibiki cya cyamuteye kubabaza Chris koko tugeze turebe ahari wenda bifite impamvu cyangwa bifite aho biri guturuka ntuyaruye ngibyo ntaho mbijyagamo wari wambona naguye noneho bikundanira n'abakobwa bo ku isi minsi yo yabazanye ntibaba bakikomeje ngo babyarana nabo ngo aba babyaye rero ngo baje ari ibiremwa bidasanzwe dore ngo biteze akavuyo rero mu bantu bikaje birasandaguza ibintu byose aho banyuze hose barateza akavuyo barateza akavuyo nawe rero ukoresha nawe ni kungano ntawe uri kuvuga ngo ubwo mutima bari bafite nawe uragugiraga none se amakuru ye hano amakuru hano bimeze bite muri rusange kanze ndebe urupapuro nabanditse oya ngwino oya sa ngwino ngwino yaje ndebe urupapuro kariho mari ni ibintu birebire nguru we nahari urupapuro rwihorere nsa turi kumva urupapuro dore mpereye mpere nko mu kwa kangahe kamere nko mu meza birashize uriho nkubarira cyangwa ubarire muri uko turimo muri uko turimo rero twagiriwe umugisha ahubwo nkivuga ko twagiriwe umugisha umuntu w'umugabo kutinya kukinjira hano ngaho n'imbokoboko nahari byo ni ukuri ugomba kuza ufite oya ni ukuvuga ngo ugomba kuza witwaje n'ibitungo nyine ugomba kuza witwaje n'ibitunguru kuko uri kubona ni ibintu birebire cyane birebire ese ariko byaba ari byiza utajyana mu mbokoboko nk'umuntu w'umugabo ushuje gusura abantu dore izi mico mwihaga i Kigali rero ukinjira na telefone n'isaha agakweto keza wahanaguye uraje utimbaguye ibiryo by'ahantu ahantu bishuraga umutekano bishuraga amazi bishuraga inzu urariye urataje ubwo muco mwaguvanye fata akantu mu ntoki gatoya uvuga uti niba akeneraga sereraki ndazijyanye niba akeneraga amata ndagajyanye banakeneraga za pamperisi none se wowe unywa sereraki nyine urumva nje ndi kuvuga utworoheje na kanido ari ko wakasimbukana nako twaje akanido ako wakajana dore umuntu yari kuja gusura abantu nyine aravugaga ati ndabasuye nagize n'amakuru nagakubwiye rero ubwo kintu nakumenyesha nawe nyine nibyo ngibyo ni ukubwo koko ni karibu ariko ni karibu urayihore na kandi uzuraje wishikira urujyane n'iwawe nyine nicyo nibusobanura ku buryo bwimbitse mari mari noneze sinemerewe kwinjira ntabwo ntaguheruka hashize iminsi ko nibona warahindutse mari mari noneze urabona urabaye iki kabukire mari ko wakari pe semubeje umuntu izi mari ko wakari narinzi kari wa mumari ko umuntu ashobora kubwira ati noneho dore ni uku nguku umurongo guciye nawe agafata agakarama agacishaho mari reka mari ko buriya mari ndaryamaga nka kuro
Papa, vous êtes à Kenya. Ah, à Kenya, vous êtes à Kenya. Bamushize gucya madirede baragajyamisha gucya numva meze neza nyine uri kumureba kwa ngo taro umugabo mwiza ikindi kandi ya pusi yacu yarabyaye yajya bitaga kubyara akuramba nsitsa pe nibiki angana nari nari ndira gato hano kuna mukamarani aha uno ninda rero kandi Gucci,
ni kuvuga ngo kuntu bagenze we ndawe nuko afite akayenda akaba afite umubabaro n'akantu kari kumushengura kandi umutima wo gukubyumbi cyane ukaba ukumva ibyo ariko ubutatu ko yita ubyumva gakanye wenda niko wenda wo atarewe biriho ariko ni ibintu byumvikana urumva uvuga urimo kumvugira warashe kuntu ukambwira umwana wanjye ngo bumeze bitu ni bubizi kuri aha bagayo amagarira amagarira moshi Bonimo yarari arafata umwana mushira mu ikofi aravuga ati umwana ukwiye kandi ikofi karabwaye shaka sigira karabwaguye ikarabwaguye sigira gafita kandi kandi yo sha ni meza ariko sha arahari ugiriye imbuhe ugiriye imbuhe umva ngubwire ngugiriye imbuhe ugiye kujya nabi ahantu ve hari hari ibyo biri kugaragaraho ariko hano we nuje ibishimbo bikubone unukura rusuragura bukagukeraho umva ndagara ubujashwe sinza ibishimbo buri munzi yatwaye inde tutaga bunyoka ariko we darane dutaba karaje we eh nata zarangu fashe ni scotari munzu arajyamye yabyuka se arebe nabyo bindi bitaga bonoma ndamafaranga bakigira ngo bazunga bari bari kuri scotari mu kwirwa mama sameze gute araho nyine yarananutse kubera ubukene yewe sinzi ndi kongutwaze ntungura iki kindi we yewe ni kivubi akaba nawo makire muri ijyagagura ubusi irivubi yo yindundwe ngabyimbirwa sikota kanyanga ngwite nyine ngabyimbirwa ngazabura umugabo Scott urakunda na oya ngazabura umugabo hajya wari kumbaza ngamakuru ngamakuru ya papa wawe ndagahindukaga umushyagwa abaye mushira shabuti bukene menya butuma umuntu adatekereza nzigaye mbona papa wawe ndabwenge agiraga Guti yezukundo yabaye ngindare umuntu afungura urugi uwo ninde ukubisa urugi tukaja kwarura nakwiyarurira ibyo nashiraho eh nzayi nuko arura ibyo byinje uzi kubiha mubwire neza nawe no amushize mu kofi umukibwe mu kofi n'ugiye kuvana amafaranga umwana arataka Ataka rero abandi baramwitoragurira baramujyana. Nawe na ugari. Eh, hajya ni kofi bakwibanye n'umwana. Njone murandi kwa muganga. Umwana kwa mushira muri ntuze. Eh, ba urukumva nyine umwana bamucishije mu cuma heramo. Na ugari byo na numvugije ukuri ya guhendana. Eh, yavutse yaravutse ari kuvuka kora imanuka no nyine na mwana wanje yakoze imanuka vuka bya bindi byo mumbabare ndi kwa muganga ndi kwa muganga hama nyine umwana mumubwire nawe ubwo rero yahise atera undi mwana ku bitaro abyarira ndabinabwo ari ibyo bivuga neza Chemwe cyangwa n'ikintu ndashaka kumenya umwana wanjye. Wowe wavuga ibi? Ari kwa muganga. Urumva nyine yaravutse abaganga babona afite courage bahita bamwihera akazi. Oya, nabonaga kukubeje nawe. Nkunda umwana nawe namubyaye. Amajya kongo ngo amutere igishinga. Ndamuzigane muganga mumfatire bacu baramutwa baramunyiba ibyo kubwiye kabisa umwana baramunyibye ndamubura ahantu hose namanje ndavuga bamundonderere ndavuga reka nisubirire mu Rwanda ko nakeneye muhera wowe umwana wanjye wayamunyibye ko utari kurabivuga nawe sinabikubariye ko byagenze mwana wanjye agomba kuboneka uko byagenda kose umwana wanjye agomba kuboneka kandi baramwibye tukamubuza
yambwiraga nabyara ubundi. Nsaba nshaka kwirira nanjye ndanisonze. Kubera ibaza umuntu w'umugabo uburaniraga ibiryo urwego agezeho. Cyakoze reka nkubwire, naravuze ngo nzayino narabihanganiye ndabihanganira mvunga umwuka bangaburira ubunyobwa ndadiyara bangaburira ibishimbo ndaranzuragura ndabihanganira ndavuga ati none reka nkubwire aba bantu ndikwereka yuko nabagiriye imbuwe singa umbwira se ko ari mu nzu mva nyine mubanza wumve inguru yanjye uri kumva ibyo byose ndabyihanganira nzayino ndihangana ndakomeye ariko aho bigeze ababwe bagomba kuzaja bambemba ako nzayi naje waje se wo umvashaga imirimo ako nataka ngo bwese kuri ahandi uvuye cyakoza naho baragukize kora ko ndabize wakundaga kujya ndamirimo wakoze natasha ndushaka gukora pandi ushaka koze ibyombo ndushaka kugira ca reka ngwe umunzi rero nivumbuye ngagenda ko iwanyu mwakenye mudafite amafaranga go guhemba abakozi akusinze ibyo bintu byaje bite umuwangira kwihemba arambemba ataguhemba Ese nimba mbemba iki kivano kijya tujye kuraswa Cyageze Eh karibu sha yajya ari bo daramanyo we daramanyo daramanyo Cyeri Yangane Ana nanjye gwanye ndababaye Sibyo ibintu nibibiri uramereza direction yaho ngaho umwana yaburiye cyangwa sunjyaniyo byo ngo kujya kwishakira umwana nuko byaheze n'ubundi byaheze bihera iki ntago bishoboka ngomba kubona umwana wanjye ari muzima cyangwa se nkamenye ko yapfuye Uyu ntabwo umwana wanjye yapfuye Nunese nimo kuvuga ko byaheze Ariho se rihe? Naramubutse. Ibyo ngibyo ntago bishoboka kubimbura ibyo bintu ngo mbyemere. Ntabwo bibaho. Ntabwo umwana ngo yaraheze. Nyine bitaraheze nyine yarabutse. Ntabwo icyo ngicyo gishoboka. No kwiyakira no bidashoboka ni hehe kandi yarabutse. Ibyo ngibyo niba aramaze kwiyakira tugomba kwiyakira ko twamenye ko umwana yapfuye cyangwa se ariho. Ibintu ni bibiri. Nzomuronderera hehe wewe mu Burundi urahazi Bujumbura uramenyere. Nzahamenye. Ngomba kuhamenya. Okay. Ngomba kuhamenya. Ngomba kuhanjyana nkahamenya nkishakira umwana jiri. Ntabwo umwana wacu ashobora kugenda gutyo. Yarahetse Ndashaka indi. Ndashaka indi. Nzo irondera, tujye kuyindondera. Amugira ngo tukende. Jana nubwo ndanahibuka kubera nari nataye n'umutwe. Tudaca bingora sana. Cheri umura sibyo uko biri kose umwana wanjye ndamubona kumpamagaye igitaraganya se noneho ndifu byanca ndabwiriza uko uziko noneho usigaye nkugirira impuhwe nk'ukuri nsigaye mbona ntazi ukuntu nkubona ntabwo uze kumfasha tubokinga icyumba indera rwose njye kuharyama Umura kampani ntabwo yabona amafaranga yo kwishyura umukozi wayo. So Debbie, nubwo naseka ndababaye, ariko mfite ubwoba si no kubabara. Nyine ndamenye nayo ndimo ndabibona ku maso reka. Debbie, urabizi nyine iby'inkundo byanjye byabaye urudubi si byo? Ariko ibyo none ntagare. Debbie, wambaye ntega amatwi. Ok. Debbie, suzi wundi nyine wundi buri. Tugiye kubana. Mu gihe cyashize yaranshutse ndusika ari kumfuka ni uko nkinisha aza hano arambwira ngo nyine ngo ari umusore ngo amaze iminsi ngo yumva ngo uzi wanjye ndangize ugushya ndapapa nyine buretse ninyuraguramo mpita mvuga ngo ngo ni musaza wanjye Chris uza kundeba nuyisengere nsi ko yamfashe ntazi ko ari kumbaza ese
Sundu wageze hano te wageze mu wageze kuri iyi revo gututaze no kubeshya. Sigembeshya. Ntabwo uramenya kubeshya kubera ko niba yarakubajije arimo arakubaza uwo kumva ko yagufasha ugahita umubwira ibintu byose. Umva neza abivugamo bihagazeho nge narakagure dusuranye kagira menshi neza ko kabivuze. Ntarashyana ukore ndamuvuga. Akagira bike turasuka ndabiki n'ibiki. Azishyana cyabaje kugeza ubu ngubu. Nuko uri ashaka guhura na musaza wanjye Chris. Ngere ukuru nafata Chris nkamujija nkamugira ikimara ngo ngende ngujye guhura na Willy ntabwo byo kujya kuba ego bana ntabwo bibaho ngurize inkuba ebyiri mu gicu kimwe uretse nizo nkuba ebyiri zo kuri wabo uhagaze hagati uri nk'iki uri wabo uri ikirere wabo uri iki hagati y'izo nkuba no Dev sitire mfite Dev umva nkubwiye ni Dev umva nkubwiye si umva nkubwiye bwarimwe mu buzima bwawe no kudeba umuhamagara ati mbabarira ntega amatwi ntumbwire ko ibyo ndi gukeka ari byo Dave ntumbwire ko ibyo ndi gukeka ari byo uri gutekereza Dave wabikeka ajya bateka ngo ibyo ndi gutekereza wenda ubyumva ariko nicyo kintu cyantabara nkaguma ndi muzima kuko sinzi aho biri bugarukite uteze yombi Dave nyine ko mbera musaza wanjye ukaba Chris